inshuti muvandimwe ntuzacikanwe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. Ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuza amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro, aho nkorera nta mahoro, nkavuga nabi abantu bose barantinya, aho ngeze bakavuga ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje nguze bwirasi bw'icyo kigore. Naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza, naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza kuko nagenda ntukanambabwira nabi cyane. Aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutwe ntabwo araguye neza. Ukimara kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe, ni gute umutware wawe polisi Deni yabyakiriye? Arambwira ngo wewe ngewe ngo wewe ngewe ngo ushobora gukiza, ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe. Ahubwo ariko je nakakiriye pe. Noneho icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe, iryo joro narasinziriye pastor, nasinziriye nk'umubebe. Hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakamwe, kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye. Buri Imana arayizi, bahuriye he, mfata nimero ze. Arongera aravuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana, ngo Imana itangira kuvugana nanjye. Ndamutelefona, niko wavuze ngo nuko Imana iruruka, ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana, muhurira hehe? Tangiye kino kiganiro nshimira Imana yacu yidasiba kuvugana natwe kugira ngo dukomeze dutera imbere tugendera mu bushake bwayo. Uno munsi murabona ko umwaka wa 2017 ugiye kurangira. Ni ngombwa rero ko buri wese agira umwanya wo kwisuzuma kugira ngo arebe uko yagendanye n'Imana muri uno mwaka urangiye, yisunga ubutumwa Imana yari yaduhaye. Iyo umwaka urangiye, umuntu arasuzuma we n'umuryango we intambwe bateye mu buryo bwo guteza imbere imibereho yabo, bakareba ibyo bakoze bikabungura n'ibyo bakoze bikabahombya. Barareba hamwe ibyiza bagezeho ndetse n'ibibi banyuzemo n'impamvu zabyo, noneho bagafata ingamba nsha zituma umwaka ukurikira bazabasha gukosora ibyo bakosheje no gutera baje imbere mu byiza bageraho bakabisigasira. Mu rwego rw'igihugu nuko inama nkuru y'igihugu iraterana igasuzuma ihereye ku mihigo yari yahizwe uwo mwaka utashe, ikareba ibyo bagezeho n'ibyo batagezeho, noneho ingamba nsha z'umwaka utangiye zigafatwa. No mu buryo bw'imibanire no gukorera Imana nuko bigomba kugenda. Buri mwaka tugomba kuba dufite icyerekezo cy'ibyo tugomba kugeraho muri runo rugendo turimo rwo kwiyunga n'Imana. Muri cya gitabo nanditse cyitwa ngo gukina birarangiye, aho nabagejejeho ubutumwa Imana igenda impa, ubutumwa bwabo bwa 25 buduhamagarira guhora twisuzuma uko umwaka utashe kugira ngo tumenye neza nyimba twarateye intambwe mu kwegera Imana, mu guhinduka no mu kuyikorera, cyangwa nyimba twarasubiye inyuma. Ngiye kubanza rero kubagezaho ubwo butumwa uko nabuhawe kugira ngo budufashe kwisuzuma. Imana ituvugishije muri amagambo iti, nuko umwaka ugiye kurangira, none harageze ko buri wese yisuzuma akamenya neza ibye uko byagenze, ibyo yabashije kurangura, ibyo atabashije gukora cyangwa ibyo yakoze nabi. Wagendeye gusa mu kwihangana, warashakishije by'ukuri inzira yo gukiranuka, cyangwa wakomeje ibyo warugezeho? Nta mpinduka nyakuri yakugaragayeho uno mwaka. Umuntu wese agomba kubona inzira yafashe anyegera, agomba kubona impinduka nziza zamubayeho, agomba gusobanukirwa ibyo yize bisha kuri nge, kandi akamenya ko muri ino nzira ndende y'ubuzima nyimba yarakoze intambwe nini ansanga. Nyimba udashobora kumenya neza ibyawe uko byagenze, nuko uno mwaka ntacyo wankoreye, nta n'impinduka wazanye. Abahinduka kandi bakankurikira nibo bonyene bazazana impinduka mu bwami bwanjye. Ugomba kwisuzuma ukamenya neza amakosa wakoze n'ibyo wakoze neza, kugira ngo umwaka utaha ubifashishijwemo nanjye uzabona ko amakosa yawe
azagabanuka kandi utazaba ukiri imbata yayo. Birashoboka ko murandura muri mwe icyo gice cyanyu mudakunda kigifitwe n'umwanzi. Icyo gice cyanyu kigaruka buri mwanya mu gihe mwari muzi ko mwakinesheje, bwaba uburakari, ukwikwegeraho, ububeshi, irari, ishari, urukundo rurengeje rw'ibiryo, irari rirengeje ry'ibyiza, ubwoba n'ibindi. Ariko ntushobora kubyikuramo rimwe na rimwe, bigenda bikuvamo buhoro buhoro. Niwisuzuma neza muri wewe, ukimenya neza, uzasobanukirwa neza ibisigaye muri wewe bigomba guhinduka. Kuva icyo gihe tuzabasha gukorana, ariko bizakunda ari uko buri wese anyeguriye by'ukuri. Ni ukuvuga ngo nasoma ijambo ryanjye akarishyira mu bikorwa, kuko kubaturwa kose kuzaturuka muri ryo. Ubunyangamugayo n'ubwenge bwose bwuzuye muri ryo. Udasoma ijambo ryanjye si uwanjye, ntanzi, ni ukuvuga ko atanankunda. Guhinduka kwanyu guturuka mu ijambo ryanjye, kuko ririmo imbaraga zihishe muri ryo, ku ufite ubwenge bwo kubyemera no kurigenderamo akarishyira mu bikorwa. Nimuhamanya n'ijambo ryanjye, muzasangamo arahindutse, kandi imirimo yanyu muzakora mwubahiriza ijambo ryanjye izambera ibitambo nishimira. Nyamara mumenye ko igipimo kiri imbere yanyu. Igipimo cyanjye kiraje. Iminzane yamanutse iraje gupima abishushanya, abanyamagambo, abajura, abasambanyi, abanyabinyoma, abanyamoko, abanyamashari, abanyenzigo, abankorera by'ukuri n'abankorera bambesha. Iminzane iraje gupima ukwizera kwacu, urukundo rwacu uko rungana. Kandi kubw'urukundo Imana yambwiye ngo mbabwire ko urukundo rw'abantu rwakonje. Imana iraje gupima ukumvira no kubaha Imana kwacu uko bingana. Imana ije gupima ukwihangana kwacu, ukwirinda kwacu, ubwenge bwacu aho bugeze mu byayo. Iminzane yamanutse si yindi n'ibigeragezo. Uko ubinyuramo niko kwerekana icyo uri cyo n'aho ugeze ukurikira Imana. Imana kandi yambwiye ngo mbabwire ko mukeneye imbaraga, kuko ngo udafite imbaraga ze ntazaca umutaru. Amen. Muri buno butumwa bw'Imana biragaragara ko buri mwaka ko tugomba kwisuzuma tukamenya aho umwaka urangiye watugejeje. Ubwa mbere mu buryo bwo gukiranuka, ariko guhinduka, kuko nicyo twahamagariwe twese. Ubwa kabiri mu buryo bwo kwiyegurira Imana, dusenga kandi dusoma ijambo ry'Imana, tutibagiwe kwitaho kurishyira mu ngiro. Ubwa gatatu mu buryo bwo kwikorera. Kwisuzuma kwacu kugomba gushingira ku butumwa Imana yari yaduhaye bujanye n'umwaka uri urangira, ndetse no ku mihigo buri wese yoba yarahigiye Imana ku giti cye, imihigo yagomba kurangura muri uwo mwaka. Buri muntu agomba kwishira ku munzane, ndetse na buri torero muri rusange no mu byiciro by'itorero bitandukanye mukoreramo. Umwaka uri ushyira wa 2017 wari umwaka udasanzwe, nk'uko Imana yari yabitubwiye ko ari umwaka w'ubwuzure bwayo, kandi ko kubazaba amaso bakaba bugufi bwe bagasenga ko izabarengera kandi ikabashigikira. Nayo abazakomeza gukora ibizira no kwizika mu cyobo Satani yabacukuriye cyo gukunda amafaranga, Imana yari yavuze ko inkoni yari yarabahaye ko igiye kuyibakubita. Ibyo ari byo byose, twebwe tuba abanyakuri cyangwa tutababo, Imana yo ihora ari inyakuri, kandi ifite ububasha, ubutware n'ubushobozi bwo guhemba no guhana. Kandi yabikoreye ku mugaragaro kubazi kureba no kumva. Barabibonye kandi barabyumvise. Bitubera isomo twese. Rero tumenye ko naho twikakaza tukigira ibitabashwa, nta numwe uri hejuru y'Imana, nta wayinanira. Ifite kutugira uko ishaka. Nyimba rero turi abanyabwenge, twiyoroshe dukire bugufi Imana n'abantu,
dutinye Imana kandi tuyubahe. Ni byiza rero ko buri wese yisesengura akamenya neza imibanire yagiraniye n'Imana muri uno mwaka wa 2017 uko yari imeze. Ese warishimiwe n'Imana, iragushigikira ubona ubwiza bwayo, cyangwa waragawe urakubitwa? Wihinire, wimenye, wikosore, kandi nyimba imibanire yawe n'Imana usanze yarabaye myiza, fata ingamba zo gutera uje imbere, utazasubira inyuma mu mwaka utaha. Nyamara tumenye ko nitwanga kwipima twebwe ubwacu, ni twebwe tuzaba turiho twihima, kuko Imana yavuze ko igipimo cyayo kiri imbere yacu, kandi igipimo cyayo kirababaza. Nidukomeza kwigira abasinda bibazwa n'abandi bindeba, tugakomeza kwigira intagondwa n'intabwirwa, tuzabwirwa nuko amaso atukuye. Muri uno mwaka wa 2017 uriho urangira, hari ingamba Imana yari yadusabye kwibandaho kugira ngo tubashe kuba bugufi bwayo. Ingamba ya mbere ni ukuba maso tugasenga. Ingamba ya kabiri ni ukubakira ku rutare. Ingamba ya gatatu ni ukugenda uko bikwiriye ibyo twahamagariwe. Ni buri wese rero kwibaza nyimba koko umutima we warabaye maso mu gushikamisha ibitekerezo bye ku Mana, cyangwa nyimba yarabirekuriye ibyo ararikiye ari byo bisindisha byoba byaramwibagije Imana. Buri wese agomba kwibaza intambwe yateye muri uno mwaka mu bihe n'uburyo bwo gusenga. Ikindi akisuzuma akamenya nyimba yarubakiye ku rutare cyangwa ku mucanga. Ni ukuvuga ko umuntu wese agomba kumenya nyimba mu byatekereje byose, ibyo yakoze n'ibyo yavuze, nyimba yarisunze ijambo ry'Imana, cyangwa nyimba atabaye imbata y'ubuhanuzi n'ubutumwa bw'ibinyoma busigaye buvugwa hirya no hino. Uyu ni wo mucanga, kuko ibyo tutubakiye ku ijambo ry'Imana byose bizahirima kandi bizatuyobya. Ikindi Imana irakubaza intambwe wateye usoma ijambo ryayo. Icyanyuma ni ukureba nyimba warubahirije umuhamagaro wawe, ukubwira ko ugomba guhinduka ugasa na Yesu. Mbese mu buryo busobanutse ni ukwibaza intambwe wateye wuzura urukundo, ukava muri kamere yo kwikunda yari yarakugize imbata y'iby'isi wahora urarikiye. Imbere yo kurangiza kino kiganiro, nagira ngo nsubire mbagezeho ubutumwa bwa 2017 nk'uko Imana yari yarabumpaye, kugira ngo bafashe kumenya aho mugeze muri no rugendo musanga Imana. Uwiteka yaratubwiye ati, umwaka wa 2017 ni umwaka ugaragara nk'ukomeye. Mu usengere harimo ubwuzure bwanjye. Uzaba hafi yanjye muri uno mwaka nzamurengera, nzamushigikira. Bana banjye munyegere, mugere buri wese umwanya wo gusenga. Hari umwuka mubi waje kubera amafaranga, ariko nje guhangana. Abona haye inkoni ngiye kwibakubita. Abandi bagiye mu bizira kandi bitwa abakozi banjye. Mbabazwa n'abitiriwe izina ryanjye bansuzugura. Mbabazwa n'abatuka izina ryanjye bimitse izindi ngoma, none nanjye narabimuye. Politiki yanjye ko mwayigize umugereka muramanuka mujya hehe? Mubyinana n'abanyamahanga, mwarangiza mukaza kumbesha ngo murankunda kandi ngo muranshima. Uburyarya bumaze gufata indi ntera. Abantu baraganya kandi ntasiba kubaha, kuko batamfite ntibanyurwa. Buriya abatamfite bahora baganya. Nimuhindukire, n'abari mu rugendo barahagaze ku bw'iby'isi. Nimuhindukire, abadahindukira nje kubahindukiza. Nije ngomba kwizira, kuko intumwa n'abahanuzi mwanze kubumvira. Mugende uko bikwiriye ibyo mwahamagariwe, mugume mu nzira ija i Siyoni. Urukungu n'amasaka byarakuranye byumburiye rimwe. Nyamara igihe kirageze ko amasaka aje ukwayo, urukungu rukaje ukwarwo. Mube maso munsenge, musengere ubugingo bwanyu, musengere itorero, musengere imiryango yanyu, musengere ibihugu byanyu. Hagiye kuba inzara yo mu mwuka. Umuntu wese
niyibambire ihema azaja yugamamo. Intambara zahagurutse kuko zitabura, mwubakire ku rutare. Mbaterekeye intebe muri uyu mwaka. Ni ukuri ntitaye kuri ibyo byose hari icyo ngiye gukora. Nimunezerwe mwishime kuko Uwiteka hari icyo akiri hakora. Ngiye gukorera mu bizera, muve mu ntege nke mwambara imbaraga. Amen. Abakeneye gusubira gutega amatwi buno butumwa bwa 2017 mu buryo burambuye nk'uko nari narabubagejejeho, kugira ngo bunabafashe kwisuzuma neza no gufata ingamba nsha za 2018, mushobora kubusanga kuri YouTube. Abashaka kubusoma batarabubona kuri za email zabo, muzinyoherereze kuri SMS mubagezeho. Iki kiganiro kirangira ndaza kubagezaho telefone zanje. Abayobozi b'amatorero bipfuza gukoresha ibiganiro nyuza ku maradiyo mu guhugura abakristo babo, banyohereza message babimenyesha. Naboherereza amasede nishimye cyane kandi ni ubuntu. Harimo impuguro n'inyigisho nyinshi zakuza abakristo kandi zabagiriye umumaro, na cyane cyane mugize ibihe byo kuzibumvisha, mukazishimangira, mu kuzibaganirizaho. Barushaho gusobanukirwa ijambo ry'Imana no kuribika mu mitima yabo, noneho rikabahindura. Na cyane cyane ko abantu benshi mu giturage batazi gusoma kandi abenshi ntibazi no gusoma neza. Tugomba guhoza mu mitima yacu kw'inshingano Imana yaduhaye nk'abakozi b'Imana, nuko twigisha abantu bose kwitondera ibyo Yesu Kristo yatubwiye byose, kandi ntiwakwitondera icyo udasobanukiwe. Muri izo nyigisho rero nagerageje gusobanura uko umwuka wagiye unyobora ijambo ry'Imana ndetse n'umumaro waryo mu buzima bwa hano mu isi ndetse n'ubuzima bw'iteka ryose. Ijambo ry'Imana ni imwe mu ntwaro zikomeye zituma tunesha kamere y'icyaha, tukavuka ubwa kabiri, ariko guhinduka abana b'isumba byose nyakuri basa na se. Nuko rero amagambo twabwiwe n'Imana yacu ku byo tugomba kwitwararika muri uno mwaka wa 2017, mumaze gusubira kuyitegera amatwi. Ni mwebwe bo kwimenya uko mwagendanye n'Imana, nyimba ariko yabibipfuzaho cyangwa nyimba mwarateshutse mukava mu nshingano. Iki rero ni igihe cyo kwisubiraho no gufata ingamba nsha, ndetse no gutera tuje imbere mu byo twashoboye muri uno mwaka wa 2018. Ndangije rero kino kiganiro mbifuriza Noheli nziza n'umwaka mwiza mushasha wa 2018. Uzababere mwiza, utembemo amata n'ubuki byo mu isi n'ibyo mu ijuru. Muzawuteremo intambwe igaragara, munesha icyaha, mwegera Imana kandi muhindura benshi gukiranuka. Uku niko kubaka ubwami bwa Data Imana idushakaho. Amen. Reka noneho mbabwire ibice musoma muri Bibiliya kugira ngo bibafashe kwisuzuma kandi kugira ngo bibafashe gusobanukirwa neza na buno butumwa. Muri isomera Matayo igice cya 7 n'igice cya 17 cyose. Murasoma na Yakobo igice cya 2 n'igice cya 3 cyose. Musome Timoteyo wa 2 igice cya 3 kuva ku murongo wa 15 kugeza ku wa 17. Mwongere musome Abefeso igice cya 5 cyose ndetse n'igice cya 6 kuva ku murongo wa 10 murangiza icyo gice. Murasoma muri Zaburi 73 na Zaburi y'133. Musome ibaruwa rya mbere ryanditswe na Yohana igice cyaho cya 3 n'icya 2. Mwongere musome Yobu igice cya 42 cyose. Musome Ivanjiri ya Yesu Kristo twagejejeho na Yohana igice cyaho cya 3 kuva ku murongo wa 16 kugeza ku wa 21. Mwongere musome Abaroma igice cya 8
kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 17 musome Abaroma igice cya 12 cyose n'igice cya 13 kuva ku murongo wa 8 kugeza ku wa 14. Mwongere musome ibaruwa rya kabiri Paulo yandikiye Abakorinto mu gice cyaho cya 5 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 10. Mwongere musome Abakorinto ibaruwa rya kabiri mu gice cyaho cya 6 kuva ku murongo wa 14 kugeza ku wa 18. Mwongere musome ibaruwa rya mbere Petero yatwandikiye mu gice cyaho cya 2 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 17. Musome n'amabaruwa ya Yohana uko ari 2 avuga ku rukundo, ibaruwa rye rya mbere n'irya kabiri ndetse n'irya gatatu. Reka rero dusenge dusaba Imana kugira ngo idufashe kwisuzuma, kuko mu by'ukuri ni tuzi neza kurusha uko twiyizi, idusesengura tumenye kandi ibitumenyeshe, kugira ngo tubashe kwihana ku byo tutagenzemo neza muri uno mwaka no ku byo tutabashije kugeraho kandi twagomba kubigeraho, kandi noneho dufate ingamba nsha zo gutera tuje imbere dukorera mu bushake bwe kandi dukora iby'Imana ishaka. Turasenga cyane cyane twisunga isengesho Yesu Kristo yatwigishije. Data wa twese wo mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bikoregwe mu isi nk'uko bikoregwa mu ijuru, kandi uduhe ibyo kurya bidukwiriye uno munsi, bitunga imibiri yacu n'ibitunga ubugingo bwacu. Udufashe guharira abaturimo imyenda bose, kugira ngo nawe Data wa twese wo mu ijuru ubashe duharira imyenda tukurimo. Mukunzi mwiza, Data wa twese wo mu ijuru, uturinde umubi, uturinde ibitwosha nabi n'ibitujana mu byaha. Imana ishobora byose, umwami w'amahoro, Imana nyene isi n'ijuru, iri sengesho Yesu Kristo yatwigishije gusengeramo riradusaba yuko tugusaba imbaraga, ubwenge n'ubushobozi bwo kugira ngo twubahishe izina ryawe Data muri ino si. Kandi Data wa twese wo mu ijuru, ni twebwe wahaye inshingano zo kuzana ubwami bwawe muri ino si no kubwagura, dusenya imbaraga za shetani, dusenya ubwami bwe bwiganje cyane cyane muri ino misi y'imperuka. Mukunzi mwiza, umwami w'amahoro menshi, ni twebwe tugomba kuba urumuri muri ino si. Mana nzima, Data wa twese wo mu ijuru, dukwiza hose ubushake bwawe. Mana nyene isi n'ijuru, ububasha n'ubushobozi ni ibyawe. Ibi byose niwe ugomba kubidufashamo, niwe ugomba kubidushigikiramo. Mukunzi mwiza, kugira ngo uko twabikoze muri uno mwaka, umwaka ugiye gutangira 2018, Data wa twese wo mu ijuru, dutere tuje imbere muri izi nshingano waduhaye muri ino si. Uwera wa Isirayeli rero, Imana igira neza, turagusabye kugira ngo uyu mwaka wa 2018 uzatubere umwaka mwiza mu buryo bw'imibereho, Imana ishobora byose, na cyane cyane mu buryo bw'ubugingo. Tuzatera intambwe, Mana nzima, mu bihe byacu byo gusenga, dusengera mu kuri no mu mwuka. Kandi Data wa twese wo mu ijuru, tuzatera intambwe dusoma ijambo ryawe, turisobanukirwa kandi turigenderamo. Twubakire ku rutare nk'uko wabidusabye, kuko ibyo tutubakiye ku rutare byose bizahirima nk'uko wabivuze, nta kizarengaho. Umukunzi mwiza rero, ukomeze kudufasha gutera intambwe duhinduka, tuva muri kamere y'icyaha, tuva muri kamere yo kwikunda, ahubwo Data wa twese wo mu ijuru, twuzure urukundo, kandi urukundo rwo mu mutima, Mana nzima, ruturuka kuri wewe, urukundo rukunda Imana cyane kandi rugakunda abantu bose atakurobanura.
Imana ishobora byose, umwami w'amahoro, uduha urukundo rukunda n'abanzi bacu, urukundo rubagirira neza, urukundo Imana ishobora byose rugukundisha n'abandi, urukundo Imana nzima rugushakira inshuti nyinshi. Umwami w'amahoro, Imana igira neza, turagusabye kugira ngo umwaka utaha uhagurukire Imana ishobora byose kudushoboza ibyo tutashoboye, kutumenyesha ibyo tutamenye muri uno mwaka ushize, aho twagize intege nke Mana nzima uhuzuza imbaraga zawe, kandi ubujiji bwose buhunge muri twebwe. Mukunzi mwiza rero, urusheho kutwiyereka, urusheho kugendana natwe, urusheho Data wa twese wo mu ijuru kutwigishiriza, urusheho kuduhindura no kutugirira neza. Urakoze rero mukunzi mwiza, urakoze kuko ububasha n'ubushobozi ari ibyawe iteka ryose. Mana nzima, sinarangiza rino sengesho ntasengeye igihugu cyacu n'abadutegeka n'ubuyobozi bwacu waduhaye. Mana nzima, Mana igira neza, nsengera igihugu cyacu kugira ngo gikomeze kibe mu mahoro, ahubwo amahoro asasagare n'ukuri, asasagare mu mitima yacu. Kandi mukunzi mwiza, abayobozi bacu ukomeze kubarinda, ukomeze kurinda umukuru wacu w'igihugu n'umuryango we wose. Data wa twese wo mu ijuru, uhe abadutegeka gukorana bahuza mwami, basenyera ku mugozi umwe, bafite intego imwe gusa yo kugirira neza abaturage wabashinze. Reka Mana ishobora byose bayoboze ijambo ryawe, riba ari ryo ribabera itegeko nshinga, kugira ngo mukunzi mwiza bayoborane nawe, ubashigikiye kandi ubari imbere. Data wa twese wo mu ijuru rero, ubaha ubwenge, kandi ubwenge buturuka iwawe, atari ubwenge buturuka mu isi, ahubwo ubwenge bwawe Data, kuko ariyo baguhagarariye muri kino gihugu kugira ngo bakuyoborere abantu bawe wiremeye. Imana rero ikomeze iduhane umugisha, kandi tuzagire Noheli nziza n'umwaka mwiza mushasha wa 2017. Ni ukuri uzatubera umwaka udasanzwe twese, kugira ngo nurangira ni ukuri twese tuzashimira Imana ku byiza dukoreye, ariko si ku byiza gusa tuzatwabonye, tuzakomeza gushima Imana no ku ngorane tuzatwahuye nazo, kuko ingorane zo muri ino si zigomba kubaho. Ntitwakwibwira rero ngo uno mwaka ngo tuzahura n'ibyiza gusa, oya, n'ibibazo tuzashobora guhura nabyo, ahubwo no gusaba Imana imbaraga zo kubinesha kugira ngo bitazatujana kure y'Imana. Ibi byose turabigusabye Data, mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu, amen. Telefone zanje ni 0788 517454 0788 517454. Email yanje ni christineNyakamwe@gmail.com, christineNyakamwe@gmail.com. Nagira ngo abifuza izi nyigisho kuri email kugira ngo babashe kuzisomera, ndetse n'abashaka kwisomera ibitabo nanditse, ko banyohereza email zabo. Abifuza gushishikara nabo kuzitega amatwi, mushobora kuzisanga kuri YouTube, kuri Facebook no kuri Twitter, mwandika ijambo Nyakamwe Christine. Uwakenera CD z'ibi biganiro byose nyuza ku maradiyo ndetse biri no kuri internet, yahamagara Munyankindi Yves kuri telefone zigendanwa 0788 35 0747. Reka nsubiremo nimero za telefone, ni kuri 0788 35 0747.
mushobora gutega amatwi kuri TuneIn ibiganiro nyuza kuri radiyo y'izuba buri cyumweru kuva saa moya kugeza saa mbiri za mu gitondo. Ikindi abifuza kubona ibitabo nanditse bashobora kumbaza aho babisanga mu buryo bworoshe. Icyakora ni Kigali mwabibona kuri librairie Nkuru Nziza mu mujyi hagati, kuri librairie ADPR mu Gakinjiro, kuri Agroteke iri Nyabugogo mu gikari c'inyubako y'amashirahamwe, mu nyubakwa ya Rubangura mu mujyi hasi uturutse kuri Rompwe ni ku muryango wa gatatu, ku Gisimenti muri farumasi yitwa Karo Pharmacie iruhande ya alimentation yo kwa Ndori, Ikabeza iruhande ya Feruje mu mangazini yitwa Pharmacie Vétérinaire Ambulant, Ikakiru muri librairie ya Ligue pour la lecture de la Bible. Ibyo bitabo biri mu rurimi rw'Igifaransa n'urw'Ikinyarwanda kandi ni bine. Icyambere cyitwa Yesu yaranyeretse, mu Gifaransa ni Jésus s'est révélé à moi. Icyo gitabo gisobanura ku buhamya bwanjye na Yesu Kristo, uko nari imeze ntarakira Yesu, uburyo yampamagaye, uburyo yanyeretse n'impinduka zagiye zigaragara mu buzima bwanjye no mu bw'umuryango wanjye kubw'imibanire myiza mfitaniye n'umwami wanjye. Igitabo cya kabiri cyitwa Agakiza na Yesu Kristo, en français Le salut c'est Jésus-Christ. Muri icyo gitabo nasobanuye ku gakiza ko ari Yesu Kristo, ko ari ijambo ry'Imana, kuko hari abakomeza kwitiranya agakiza n'ibindi bintu byaba amadini cyangwa imirimo myiza, abandi bagafata ako gakiza nk'igikinisho, ibigezweho cyangwa agakingirizo. Muri icyo gitabo nabarambagirije Yesu Kristo ngo mubashingire, nawe azabahe ubugingo buhoraho. Niwe nzira, ukuri n'ubugingo, uwo atazajana kwa data tazajayo. Igitabo cya gatatu cyitwa Dukizwa n'ubuntu bw'Imana, mu Gifaransa ni Nous sommes sauvés par la grâce de Dieu. Ni igitabo kitwigisha ku nkomoko y'icyaha, ko ari ukwikunda gutuma tutanyurwa, noneho tugahora twifuza amaherezo tukararikira. Irari niryo ridushukashuka rikadukoresha ibyaha by'ubwoko bwose. Icyo gitabo kitwigisha uburyo twareka kuzura irari, ahubwo tukuzura umwuka wera, tukavuka ubwa kabiri, tukaba abana b'Imana nyakuri. Igitabo cya kane cyitwa ngo Gukina birarangiye, mu Gifaransa ni La récréation est terminée. Muri icyo gitabo hakubiyemo ubutumwa bwose Imana imaze kumpa budufasha kwitegura Yesu Kristo kuko ari bugufi. Ku mugereka wa buri butumwa hari mirongo ya Bibiliya Imana yagiye impana nabwo. Iyo mirongo irabafasha kwiga no gusobanukirwa neza Bibiliya. Mpamagariye abakristo kandi ndabinginga kugira ngo mubyiteho, bizabafasha gukura mu gakiza, muhinduke mugere ku rugero rw'igihagararo cya Yesu Kristo, noneho muzaje mu ijuru. Abayobozi b'amatorero ndabinginze muhugukire gushishikariza abakristo banyu kubigura no kubisoma, kandi mushobora no kubyifashisha mu nyigisho mutanga zo gukomeza abakristo. Byababera imfashanyigisho nziza kandi biragura make. Igitabo kimwe Kinyarwanda kiragura amafaranga 500 y'amanyarwanda, Icy'igifaransa nacyo kiragura amafaranga 1000 y'amanyarwanda gusa. Imana rero ikomeze kubampera umugisha. Amen. Mugira bakunzi b'umusaraba, igihe n'ikingo biyambura ubwirabure, bahaye imbaraga z'umunsi w'ejo, imbaraga z'ibihe bizaza, imbaraga z'ibihe bizaza. Mu gitondo mbona bahura bibuka ineza nabagiriye,
ntibasiba guhora bezwa bazirikana kwirinda icaha baririmba nanjye nkabumva ibihimbano by'urukumbuzi ibyo byose ndabireba bikanezeza umutima nkibuka isezerano izo ni nazo mubwira abakunzi b'umusaraba ayo n'amakuru mubwira abakene mu mitima igihe n'ikingo biyambura ubwirabure bahaye imbaraga z'umunsi w'ejo igihe n'ikingo biyambura ubwirabure bahaye imbaraga z'umunsi w'ejo mu matage mu mataba bahora bitoza kwihangana mu mahoro bagambirira kutiyandurisha ibyo kurya by'ibwami batarama baruhuka basoma inzandiko z'isalamu ibyo byose ndabireba bikanezeza umutima nkibuka isezerano izo ni nazo mubwira abakunzi b'umusaraba ayo n'amakuru mubwira abakene mu mitima igihe n'ikingo biyambura ubwirabure bahaye imbaraga z'umunsi w'ejo igihe n'ikingo biyambura ubwirabure bahaye imbaraga z'umunsi w'ejo imbaraga z'ibihe bizaza imbaraga z'ibihe bizaza erega amahanga azobimenya uwiteka ari muri twebwe ntibazongera kutuvuma kuko byose arabireba bikanezeza umutima akibuka isezerano rangurura ugeza aya makuru kubakuze mubwira abakunzi b'umusaraba ayo n'amakuru mubwira abantu mubwira abakene mu mitima igihe n'ikingo biyambura ubwirabure bahaye imbaraga z'umunsi
inshuti muvandimwe ntuzacikanwe n'ikiganiro cy'ijambo ry'Imana dutegurirwa n'umukozi w'Imana Christine Nyakamwe. Ndi umugore w'umunyaburakari burenze ubuza amahoro abantu bose mu rugo nta mahoro aho nkorera nta mahoro nkavuga nabi abantu bose barantinya aho ngeze bakavuga ngo ngo dongo cya kigore cya polisi kiraje nguze bwirasi bw'icyo kigore naja nko muri banke ubashije kwinyegeza kanyinyegeza naja aho tumesuza imyenda ubashije kunyinyegeza kanyinyegeza kuko nagenda ntukana mbabwira nabi cyane aho n'Imana yasanze mu rugo rwawe hari habuze amahoro n'umutwe ntabwo araguye neza ukimara kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe ni gute umutware wawe polisi Deni yabyakiriye? arambwira ngo wewe nende jewe ngo wewe jewe ngo ushobora gukiza ariko je nakiriye agakiza nyimba ariko bakizwa ngo urakizwa we n'amahane yawe ahubwo ariko je nakakiriye pe none icyagiye kumwemeza koko nakiriye agakiza kafashe iryo joro narasinziriye pastor nasinziriye nk'umubebe. Hanyuma rero naje gukurikirana ikiganiro cy'umumama umwe yitwa Christine Nyakame kandi noneho yavugaga ko ngo nuko rero ngo Imana iruruka ivugana nanjye buri Imana arayizi bahuriye he mfata nimero ze arongera avuga ngo nuko rero ngo ntangira kumva ijwi ry'Imana ngo Imana itangira kuvugana nanjye ndamutelefona niko wavuze ngo nuko Imana iruruka ngo wumva n'ijwi ry'Imana muravugana muhurira hehe